Yes, welcome back to this online class where we are going to learn a lot of more about Century Hengyu Group, the best e-commerce platform with the new system, the new retailing system, where you are working at home and make a lot of money through this platform. So, ngirango rero hari byinshi channel yacu igenda ikomeza kudufasha kugira ngo tukomeze gusobanukirwa tukomeze kurushaho kumenya no kuryoherwa na system ya Century Hengyu Group. Ngirango ifite system nziza cyane ya new retail, aho ikwemerera ko wowe wafungura shop yawe ya online, hanyuma ugashyiramo trading capital karangura, hanyuma company gakucururiza ukagenda ubona profit zawe nk'uko twese tugenda tubisobanukirwa cyangwa se tugenda tubikora cyangwa se tugenda tubibona. Yes, hanyuma uyu munsi ngiye kuvuga ku bintu bike cyane bishoboka kugira ngo turusheho gutera imbere, kugira ngo turusheho keeping a security y'ibyo tuba turimo umunsi ku munsi, ibyo tuba turimo turakora. Icya mbere kamere ku bantu bashyashya batarakora subscribe, mu by'ukuri niba utarakora subscribe sinzi ko ufite spirit nawe yo gutera imbere, kuko mu by'ukuri niba utakara niyo channel yaba nacyo yaba igufasha. Gukanda subscribe n'ubuntu, niyo waba nta kintu gufasha, niyo wowe waba nta kintu yigiraho, ariko gukanda subscribe n'ubuntu ntabwo babyishyuza. Ubwo rero iyo ugize ubugubu kandi kuri subscribe, sinzi ko wahura n'umuntu mu muhanda ukamuhereza igihumbi ngo ajye kunywa amata. Aba ari ibintu bibabaje cyane, kandi mu by'ukuri niba hari ikintu cya mbere ukwiriye kwitoza kugira ngo utere imbere, burya ibyo wifuriza ugibanza ibyo ushaka kugeraho ugibanza ubikorere abandi. Niba ushaka kugera ku kintu runaka ugibanza ukifurize mugenzi wawe, maze ubundi nawe uzakigeraho. Ariko mu gihe utifuriza abandi ibyo wowe wakwifuriza, bizakugora kuko iki uko wowe wabigeraho. So ibi ni ibintu byoroshye, hari links nyinshi ugenda ubona, iyo zikanzo zirafunguka, iyo zifungutse tuvuga urugero wenda iyi link ukayikandaho igafunguka, hari video nyinshi zigenda zitandukanye. So hari ibyo rero zikwigisha, hari ibyo zigusobanurira, hari ibyo zikubwira ushobora kumva ko bigufashije cyangwa se bitagufashije, gusa byose ni ubigaragaze muri comment umenye ngo aha twakosora ni hehe. Hanyuma aka kantu kari hano kanditseho subscribe ni akantu kamotiva cyane, nge kamotiva kugira ngo nkomeze mbone imbaraga zo gusohora inyigisho zigenda zitandukanye. Ushobora no kujya usheringa no mu bashuti n'abavandimwe, ariko nibuza nkabona ko at least hari umubare uri kwiyongera mu bantu barimo baragenda bakurikirana ino channel, barimo baragenda bafashwa n'ama videos ari kugenda anyura kuri ino channel. So don't be selfish, gukanda hano ni ubuntu, nta kiguzi bisaba. Urahaza ugakanda hano kuri subscribe, warangiza ugakanda kuri kano kazogera, wamara ukanda kuri kano kazogera ugashyiraho hano kugira ngo ujye ubona notification igihe hari video nshyashya yasohotse, igihe hari inyigisho nshyashya zasohotse, maze ubundi ujye uzibona mu ba mbere, ujye utubona notification, ujye ubona ko hari indi video udakwiriye gucikwa yageze hanze. Hanyuma niba umaze kureba kano ka video kose kamaze kugufasha, urakanda ugakora like cyangwa se kaba katagufashije ugakanda hano kuri dislike, warangiza ugatushyira hano muri comment ukavuga ngo aha ngaha byagenze gutya na gutya, wenda haba bivuze nabi, wamara kwandika ibyifuzo byawe n'ibyo ushaka ko tuganiraho n'ibyo ushaka ko tukosora n'ibyo ibyo ari byo byose ushaka kumenya, ugahita ukanda hano kuri comment. Ndashimira abakomeje kugenda babikora nk'uyu Bahati Habiyaremye, ubona ko at least yashimiye n'uwo munsi gakumba Tenazi, ubona ko nawe yashimiye wansobanuriye kuri advance credit na seed point. Urumva ko ibi ngibi yahise anasaba twarabisobanuye, twese dusobanurira ku byerekeranye n'ama points muri rusange, nawe sinyavugira hamwe. So nawe ushobora gushyiraho rero ugashyiraho n'abandi benshi bagenda babikora, tukomeje kubashimira. Nibigaragaza ko turi kumwe kandi tugenda dukurikirana
ibikorwa tugenda dukora so ugakanda kuri like hanyuma maze ubundi ugashyiraho na comment maze ubundi tukagenda turushaho guhanahana ubumenyi kusharinga ubumenyi kugira ngo turusheho gukora business neza kandi tunaryohewe so iyo niyo motivation yanjye niyo motivation yanjye kuko simba mbabona si tuba turi kumwe aho mba mbisobanurira ariko ikingaragariza ko at least yakozwe iki byasobanuwe cyangwa se byumvikanye wabisobanukiwe nuko mbona subscribers ziri kwiyongera nkabona likes ziri kwiyongera nkabona comments nkabona icyo uri kubivugaho nawe ibyo birashimisha hanyuma by'umwihariko ukareba neki ukareba n'izi videos zigiye zitandukanye ziba zagenda zagiye zishyirwaho so reka rero turebe ikintu gitoya nonaha turebe wenda urugero tugiye kureba uburyo wahindura password yawe hari benshi bafite communique za company zigenda zitandukanye zigaragaza ko company itazigera itorerating cyangwa se itazigera yivanga ku muntu wagize icyo ahunga cyahubura muri systeme ye bitewe n'uburangare bwabayeho mu gihe utakipinze security ya password yawe so ibyo ngibyo rero bigatuma abantu benshi babaho gutyo gusa batazi uburyo bahindura cyangwa se bagira strong security yabo kuri system so iyo ushaka rero kugira ngo uhindure password ibi ni isomo ryiza cyane kuko abenshi usanga batazi kubikora ugasanga abantu bamenye password zawe ariko ukaba utazi ngo password yanjye nayihindurira hehe so biroroshye cyane urinjira nk'ibisanzwe ugakanda kuri my order warangiza ukamanuka hasi hahera hasi hahera hari utuntu tubiri hari ahanditse ngo safety center ahanditse ngo safety center hari ahanditse ngo change login password ahandi handitse ngo change payment password so dufite ubwoko bubiri bw'ama password dufite login password tukagira na payment password login password ni password ikwemerera kwinjira muri systeme gusa ikakwemerera ko wakora login ukareba ukajya muri systeme gusa nta kindi kintu yagufasha ariko payment password ni password igufasha gukora transactions zose kuri muri systeme yawe transactions zose uko zaba zimeze zose zikorweshwa na payment password kwinjira muri systeme ni login password gusa nta kindi kintu gufasha ubwo ngo rero urumva ko dufite ubwoko bubiri bw'ama password yose ushora kuyahindura ukayahindura mu gihe wabonye ko hari uwayamenye hanyuma maze ubundi ugakipinga security ya account yawe kuyahindura rero urabanza ugahindura imwe ukabona guhindura n'iyindi bishoboka ko zaba zinasa zose birashoboka ko zaba zisa wenda urugero ukayita ngo inzu 002 nkingi ukayita inzu 002 byose bishobora gusa ntacyo bitwaye gusa ukaba uzi neza ngo payment password ni iyi login password nayo ni iyingi so kuyihindura rero ukanda hano ngo tugiye guhera kuri login password ubibona biba binanditseho hano habanza ushyiramo original login password isanzwe iyo wari usanzwe ukoresha uyu ushaka guhindura ukayandikamo wamara kuyandikamo hanyuma hano ugashyiramo inshyashya ugashyiramo inshyashya naha ngaha ukongera ukandikamo password inshyashya warangiza ukahita ukanda kuri confirm modification successful gurana ko biba bibaye successful iyo ugiye kwinjizamo yandi ishaje ntabwo byemera iyo ugiye gushyiramo yandi ishaje ntabwo byemera ariko iyo ushyizemo inshyashya urabona ko bihita biba successful ubwo ngubwo ni ukuhindura password ubwo duhereye kuri login iyo ushaka ugahita uzana noneho ugahindura no kuri payment password so hari abahindura ahangaha honyine barangiza kuri payment password bagera kuri transaction ikenewe ino password bagashyiramo iyo bahinduriye hano kandi ari password ebyiri zitandukanye ubwo naha ngaha urahakanda wanze ugashyiramo iyo wari usanzwe ukoresha ya payment password warangiza hano ugashyiramo inshyashya naha ngaha ukongera ugashyiramo inshyashya warangiza ugakanda confirm
modification successful. Bivuze ngo password zawe zose wabazihinduye muri make bari wowe nyine uzizi. Sometimes dufashwa n'aba upline bacu gusifungura, sometimes dufashwa n'abantu bagiye batandukanye kuzidufungurira, ariko iyo wamaze gusobanukirwa, iyo wamaze kumenya systeme neza, simvuze ko aba upline bacu bazagira icyo bahungabanya muri systeme zacu, ariko icyambere cyiza kibaho nuko wowe ubanza ugasobanukirwa buri kimwe cyose ukeneye kwikorera muri systeme, wamara kukimenya ubizi ko neza wakikorera, maze ubundi ugakora iki, ukamenya ngo security ya account yawe ni wowe ireba, ni wowe ugomba gukora iki, kuyikora ni wowe ugomba kuyitaho. So ngira ngo ibyo birahagije, murakoze, Imana ibahe umugisha, Imana ibarinde, isomo naryo ryari ingenzi kandi ryari ryiza. So keep the security of your account, ari wowe wenyine uzi password yawe, ari wowe wenyine uzi umubare w'ibanga wawe. Icyo gihe ariko mu gihe ubanze nanone ugire ubushobozi, ubanze wige ibihagije kugira ngo umenye ko ibyo ukeneye muri sisiteme byose wabyikorera, n'umuntu utazasanga runaka binkorere, ahubwo wowe ubanze ubimenye, niba ari ukurangura ubimenye, niba ari kwinjiza umuntu gufungura konti nshyashya ubimenye, niba ari gukora upgrade, niba ari byose ubanze ubimenye, kandi amavideo yose arahari hano hanze. Ahubwo wakwibaza ngo ni ukubera iki tudaha umwanya business? So murakoze rero, Imana ibahe umugisha kandi mukomeze muryoherwe na system ya Shai. Bye bye.